Asumani. Kichwani maswali mengi waza kesho, hivi najiuliza itakuwa aje. Kosha Mosbe, Perezida papa. Vayo ubike ino shakoshi. Ni karibu. Sawa sawa. Enda bika n'umupira. Nabi nawe ukagutware. Ubike kisha. Imipira ya papa bavanye ku rugendo yose ni isohorera. Ibintu kabisa byaducanze. Bakiriya ntabwo bari kuboneka. Kosha, nzanira telefone mbe ndi gucata, njye kuri Facebook mbe ndi gucata. Papa, ngo ngwiki? Bawugiyeyo? Ngiyeyo nyine, ndi gushaka mbe ndi gucatinga, ngiye kureba nimba rya Steve ari ku murongo tugire icyo tuganira. Yego papa, ntabwo ntangayo. Ihute, gira vuba. Iyi nayikuzaniye. Meza meza. Sawa sawa sawa, ngo genda ubike power bank, ndi kubona telefone yuzuye. Yesu! Gira vuba. You think say they wise? Barantumye ngiye hari imbere, ariko ngiye ku Facebook, nawe agiyeyo, ngagiye kureba ifoto Ese ya papa Justin. wari hagana? Papa, hari igihe utanari bumusange unsize agiye ku Facebook. None se ubwo nawe uri gukumiriza ugiye ku Facebook hagana? Ngiye ku Facebook sha. Reka, Facebook ntubagiragaho ku kurse ngo ugiye gashobore ku Facebook. Facebook urayisanga. Bayigiraho hehe? Ese Facebook bayigira kuri telefone? Urasanga ari gutakira kuri telefone, ntabwo agiye ku maguru, ntabwo ari kwirukanka n'ahantu agiye. Uramusanga ari kuri Facebook, uramusanga ari muri telefone. Oya, ni nopfo. Ese wogaruka tugenda urembe utaramusanga. Hari bitugenda ninatamusangayo. Oh yeah, Ilos. Ariko manu, njye nabyemera n'utuma papa nkubita. Ariko sinabyemereye. Ntabwo njye nabyemera n'utuma papa nkubita. Ubwo waba ugiye kuri Facebook face. Ngenda nari nigendeye, urangaruye kugira si papa Facebook. mutange. Papa wawe ntabwo nta hantu arajya, uramusangira mu rugo Nawe iwawe. uriyo yagiye ku Facebook, ugiye kureba foto ya Justin yapostinze uyu munsi. Niwe wari ucomoye gashobe niwe yayicanye. Nanyura ku rufaranga. Amafaranga ni inzira ya bugufi none. Yego nyine. Usabye Kuko nta kintu tugenda urasanga nari ku Facebook. Hari tugenda. Yego, si ugucata birabakoraho kabisa. Muraho neza muze. Komera wa. Kumwe n'umuhungu wawe yakataje ngo agiye ku face. Ngo agiye he? Agiye gucata, ngo agiye guhurira nawe kuri Facebook, ngo mufitanye imba ari gahunda, imba yaramutumye kuri Facebook, sinzi. Mwe n'umuhungu wawe ewana ntiwarebera hepfo hariya hakurya. Hehe? Ubwo muhuriye he? Duhuriye mu nzira ijya kuri faranga, agiye guhurira nawe kuri Facebook. Ngaho none hakumiro ni amavunja yo ku giti ngo ngute. Ewana nanjye ubwo ndumiwe. Buriya uno mwana sinzi ngo ameze ute. Njyewe nsize ndi gucatinga, ngenda yasize ndi gucatinga kuri telefone nawe. Nase wowe uyobewe ko bagira kuri telefone kuri telefone? Nta mubyeyi arangarwa ngo uramutanga, ugiye kumutanga ngo ari kwiruka kugira ngo ntumutange. Ngaho mana yanjye, abana bo twabyaye b'iki gihe kabisa. Bashaka kujya gucata ngo aramubwiye ngo telefone niwe bacatira, ahubwo ngo njye ndi kwiruka papa ntanange. Ngaho none abana b'iki gihe babaye utera. Ariko nanjye numva. Hakosha, ku mashuri bakwigishaga iki? Kandi warumbye ngo ugiye ku Facebook nawe nari. Nase nakubwiye ngo mfashe urugendo. Nagira ngo mfashe urugendo. Ngaho none. Aha hari umuhuro mukuru. Ehe. Kosha, ko ndi kubona mega zanjye wagira ngo zashije. Ndi kubona mega zanjye zanashije kuko. Kosha Mosbe. Karame papa. Sha, ko ndi kubona wagira ngo uri mu bibazo, ufite ibibazo kiburiya? Nta bibazo mfite. Ngaho. Ko mbona wagira ngo uri mu bibazo byinshi, mwana we. Papa, nta bibazo mfite. Aha. Ngahe ndafata amafaranga ujye kunzanira mega. Ubwire Just Veva ngo zitume vuba vuba, wihute wihute. Papa, barangarurira se? Wegenda, Just Veva acuruzaga n'iza poromosiyo, aragutumiriza ayo mafaranga. Ari make. Weho genda, bati ubwo ukuninza ndi gushaka ndeba agafoto ya positinze. Gira vuba vuba. Papa, kagenda ndebe icyo ndazisa nabo. Wihute. Naribi, papa. Ariko aya mafaranga papa ko yambwiye nzi kumuzanira mega, akaba nta kintu amaye ndazizanamo, azi ngo ndayazana, ndazizanamo ki? Jesu! Kanjye kuzana icyo ndazizanamo, ndajya kuzizana zino mega. Imvura twagize Imana yahagaze. Ayé mi, tèmi bá mi. Kusha papa wariye? Papa, nawe uri? Ubona ubona ibyuya byakorenze igihe hese. Ngiye kugura mega, arantumye. Gaki? Mega. Jesu! Ibijumba bijya kuza. Mega. Ese murezana mu shashi? Ibyana byano byarafaranganye Kuko sha wo mugomwa. Yo mu mwaka wa 2020. 2023, ikinyarwanda turimo nicyo kujya kugura. Aho turamusanga ngo tumusanga. Oh yeah, Elos, Elos money. Kichwani maswali mengi waza kesho. Biteze muvandi. Bravo, karibu, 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 karibu kabisa. Makuru y'iminsi mwa? Mazima, musaza. Ay, mwarabuze kabisa. Ntabwo ari cyane. Bane kabisa. Mwese murukumva? Kandi turi kumva tunaribi. Ese ntabwo muhuye n'umuhungu wanjye ko agiye iyo hirya Ahubwo duhuye nawe yakuturije, afashe ibagaje, ibyuya bya yewe byabize, sinzi iyo ranyuze, sinzi iyo ragiye. Yamaye nka tata. Yewe. Kandi njye nari nzi ngo mumutumye ibijumba harimo ntamba amanyanga kuko nyine yarwaye. Oya, reka, nari mutumye mega gusa ngo njye Facebook hari agafoto bya Steve Eva yapostinze, niko nari nkeneye kureba gusa. Ye. Niko bimeze rwose, mutumye mega. Uburyo mbonye yakuturije, yabuze ibyuya, uzi ko njye ngize ngo hari ibindi agiye guhaha. Mutumye mega dakwa kwa Just Veva hariya ku muhanda, ni uko yarambye ngo hari agafoto yapositinze kameze neza, uko twiriye agashuti, ngo nimba twe twagiye gufatira agafilime mu Rubaya. Mwahagaze. Ni agafoto yari yapositinze twafashe turi mu Rubaya turi gukora agafilime. Uzi ko umwana wawe nta bwenge yagira, ni bagaje rero agiye kuguriramo mega. Wenda hari igihe njye namutumyemo ibirayi, ntabwo nabimenya. Ariko afana ndumiwe kabisa, umuhungu mega akikorera ishashi. Ntabwo mbizi, numbaza, hari igihe njye namutumye ibirayi. Abana bari abakera pe. Hari amahirwe bakumye hano kugira bamukubitishije kura. Sinzi, wenda hari igihe za ngumi zibaga ku mihanda, hari umwana arira bakamurya ingumi, undi yarira bakamurya urushi. Nibyo nazi njyewe. Umwana wanjye nzi ko namureze, mutuma ku mashuri, ataha twicarana hano muha inama z'ubuzima. Sinzi nimba yaracanganyikiwe, ntawe mbizi. Api, uko bigaragara wagira ni umwana mu myaka zahise. Promotion, promotion, hapa tunaujisha unité Orange, karibu. Promotion, promotion, hapa tunaujisha unité. Mamega, gira vuba, mega. Nagutumye ibijumba ari hafi. Ni mega, gira vuba nangarurire. Ese uri muzima mu mutwe sha? Mamega, ariko papa. Kuri aya mafaranga ntuzuzemo. Utahuzuza se, uzuze. Bawumvise, ariko reka. Ubu bituma ikandi bantumye mega. Ugende. Uti utaye akazi ukabona utamaye mega wewe, reka aho bari bambwiye ngo mpe mega. Oh yeah, Elos, Elos money. Kichwani maswali mengi waza kesho, hivi najiuliza itakuwa aje kesho. Acha nipambane nisi. Hosha, mega ziri hehe? Byasobanumye kwa Justin. Yego, niyo nagutumye nyine, ngagutumire mega. None ntabwo yazimaye, ntabwo yazinumiye. Nuko. Wabyaye ibuye, wabyaye umwana nk'abandi uzatuma ku mugezi kurahura kugira ibijumba, akazana ibijumba cyangwa? None uri kubona atari umwana, uri kubona ari igiti? Warahita ngenda ari igipapayi. Ubwo byagenze ute ko ndi kubona muzanye sasa, kandi wowe nakubwiye ngo utume vuba vuba njye guca? Wamutumye, umuha bege, wamuhaye amafaranga? Namuhaye amakuta gusa ngo ariyo akuzanira utume mega. Hanyuma ko bege yayizanye ngo nuzuze muno, ngo ngiye gurisha promotion, nuzuze mega mwaka gashashi? Ako sha, nakubwiye ngo ujyane bege bagutumiremo mega, ko mega bazitaransifura. Nari ndazizana mu kipapa. Wari urazitaransifura, uramuhereza amafaranga, ukamubwira nimero, wamara agataransifera mega. Transfert nayo nzi. Ubu ni Ariko weho burugira ubwenge cyangwa uri idebe? Yaba idebe aba yansobanuriye. Igipapayi gitereye aho, gishwa kivuga kibereye aho pe. Aha. Sahani ibereye aho. Mega zirihe none? Ubwo mega ziri? Shishe n'ibuye.